Ubundi iyo nta mpinduka hagati y'imyaka 16 na 21, ibimenyetso by'uko umuntu azamera ubwanwa biba byaramaze kugaragara, bikagenda byiyongera ari nako ubwanwa buza. Hanyuma hagati y'imyaka 25 na 30, ubwanwa bwikuba inshuro nyinshi hagati y'igice gikikije umunwa ndetse no ku kananwa k'umugabo. Ibi tuvuze haruguru ni uburyo gakondo, gusa ndabizi ko mwese muzi abagabo cyangwa abasore bari hanze aha bamaze kurenza iyi myaka ariko bakaba nta bwanwa, nta n'ikimenyetso yewe. Hari uzi? Mwandike muri comment. Let's go. Gusa muri iyi video tugiye kurebera hamwe impamvu zishobora kubuza uburyo gakondo bwo kumera ubwanwa ku bagabo. Impamvu ya mbere ishobora gutuma umugabo atamera ubwanwa ni ubuke bw'umusemburo wa testosterone na DHT bifasha mu mikurire y'ubwanwa. Bivuze ngo uko iyi misemburo iba mike mu mubiri ni nako ibyago byo kutamera ubwanwa byiyongera. Tugiye ku mpamvu ya kabiri, ni uruhare rw'umuryango cyangwa se uruhererekane rw'umuryango. Ubundi ubusanzwe hari imiryango ibizwiho ibintu bimwe na bimwe. Rero kuvuka mu muryango uzwiho kutamera ubwanwa niko n'amahirwe yo kumera ubwanwa kuri wowe agenda agabanuka. Gusa ntabwo ibi ngibi ari 100%, kuko ushobora kuvuka mu muryango udafite ubwanwa ukaba wawumera kubw'impamvu zitandukanye. Indi mpamvu ni indwara zishobora kwibasira imisemburo, harimo umwijima, diyabete ndetse n'iyizwi nka alopecia. Iyi ni indwara itera ibura ry'umusatsi. Izo ndwara zose zishobora gutera kubura k'umusatsi cyangwa se kubura k'ubwanwa ku mugabo kabone nubwo yaba agejeje igihe cyo kuwumera. Ikindi gitera ibura ry'ubwanwa ni imirire mibi. Imirire mibi itera kubura intungamubiri zimwe nka vitamini B, zinc cyangwa se proteine. Ibi bikaba bishobora kugabanya ubushobozi bw'umubiri bwo gukuza ubwanwa cyangwa se ikindi gice cy'umusatsi cy'umubiri. Gusa nubwo umuntu ashobora kubura ubwanwa akiheba, haracyari igaruriro, kuko hari ibyo wakora ukazahura cyangwa ugafasha ubwanwa bwawe n'ubwo wawe gukura. Wowe ufite iki kibazo cy'ibura ry'ubwanwa, tega amatwi hano hasi gato. Yes? Ikintu cya mbere ushobora gukora kugira ngo uzahure ubwanwa bwawe ni ukurya indyo yuzuye yibandamo ku bifite proteine nk'amagi, ibishyimbo, inyama ndetse n'amafi. Akita kandi ku bifite vitamini B nk'imboga, avoka, ndetse ukajya ukunda gufata vitamini D ituruka ku zuba. Ikindi abahanga bavuga ni ukuryama neza. Ahangaha wirinda ibishobora kukubangamira mu ijoro, kandi ukaba waryama amasaha hagati ya 7 ndetse n'9. Ibi ngibi ukabikora mu bihe byisubiramo ndetse wabigira nka timetable y'ubuzima bwawe. Ikindi kandi ushobora gukora ukaramira ubwanwa bwawe ni ukwiyitaho, ukorera isuku ibice by'umubiri wawe, kuko ibi bituma uruhu rugwa neza kandi rukagira ubushobozi bwo kuba bwatuma umusatsi umera. Ikindi cya nyuma gisa nk'igikomeye ni ukwirinda stress, kuko stress ishobora kugabanya hormone za testosterone bikaba byatuma ubwanwa butamera neza. Ibi byo hejuru byanze, ushobora gukoresha ibizwi nka minoxidil. Ni umuti ushobora gutera imisatsi kumera, ndetse ukaba wakoresha na biotin. Gusa iyi miti yombi wemerewe kuyikoresha mu gihe muganga yayikwandikiye nk'imiti cyangwa se nk'ubufasha bwo kuba wamera ubwanwa. Naha dusoresha icyegeranyo, reka ngusabe ko subscribe, like ndetse na share, kandi ugira icyo utubwira mu buryo wumvishe iki kiganiro.